بسم الله الرحمن الرحيم ku izina rya Allah nyirimpuhwe nyirimbabazi Alif Lam Ra كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير Alif Lam Ra iki ni igitabo aya zacyo zisobetswe mu bushishozi hanyuma zirasesengurwa giturutse kushishoza umumenyi w'ibyihishe alla ta'budu illa allah innani lakum minhu nadhiru wa bashir kugira ngo mutagira icyo mugaragira uretse allah mu byukuri je kuri mwe ndu muburizi uturutse kuri we unatanga inkuru nziza وَأَنِ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ ثُمَّ تُوبُوا إِلَيْهِ يُمَتِّعْكُمْ مَتَاعًا حَسَنًا إِلَىٰ أَجَلٍ مُسَمًّا وَيُؤْتِ كُلَّ ذِي فَضْلٍ فَضْلَهُ وَإِن تَوَلَّوْا فَإِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ عَذَابَ يَوْمٍ كَبِيرٍ no kugira ngo musabe nyagasani wanyu ko abahanaguraho ibyaha kandi mumwicuzeho abahe ibyishimo byiza kugeza igihe kizwi anahe buri nyiringabire ingabire ze nimuhindukira rwose genda tinya kuri mwe ibihano by'umunsi ukomeye ila allah marji'ukum wa huwa ala kulli shay'in qadir kwa allah niho garukiro ryanyu we nushobora cyane buri kintu الا انهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه الا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون انه عليم بذات الصدور mumenyeko mu byukuri bo bahina ibituza byabo kugira ngo bamwihishe mumenye ko igihe bitwikira imyenda yabo amenya ibyo bahishe n'ibyo bagaragaza mu byukuri we ni umumenyi cyane w'ibiri mu bituza wa ma min dabbatin fil ardi illa ala allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin nta nyamaswa igenda ku isi uretse ko amafunguro yayo ari kuri Allah azi ubuturo bwayo n'ububiko bwayo byose biri mu gitabo gisobanutse wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal-ardha fi sittati ayyamin wa kana 'arshuhu 'ala al-ma'i liyabluwakum ayyukum ahsanu 'amala ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين ninawe waremye ibirere n'isi mu bihe bitandatu arushiye yari kumazi kugira ngo abagerageze hagaragare muri mwe urusha abandi bikorwa byiza nuvuga uti mu byukuri mwebwe muzazurwa nyuma y'urupfu rwose abahakanye bazavuga bati ibi ntacyo biri cyo uretse ko ari uburozi bugaragara wala in akharna anhumul azaba ila ummatin ma'dudatin layaqulunna ma yahbisuh ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنهم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون nidutinza igihano kuri bo kugeza igihe kibazwe rwose bazavuga bati niki kikibujije mumenye ko umunsi kizabageraho kitazabamururwaho kandi bazagutwa n'ibyo bakerensaga wala in adaqna al insana minna rahmatan thumma naz'naha minhu innahu la ya'usun kafur iyo dusogongeje umuntu imuhwe ziduturutseho
hanyuma tukazimukuraho mu byukuri we abuyiheba cyane umuhakanyi cyane wala in adaqnahu na'ma ba'da darra amassathu layaqulan dhahaba as-sayyi'atu anni innahu lafarihun fakhur. Iyo tumusogongeje inema nyuma y'ingorane zamugezeho rwose aravuga ati ibibi bimvuyeho mu byukuri we abushimira cyane umwirasi cyane. Illa alladhina sabaru wa amilu ssalihati ulaika lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Uretse abihanganye bakanakora ibitunganye abo bafite uguhanagurwa h'ibyaha n'igihembo gihambaye. فَلَعَلَّكَ تَارِكٌ بَعْضَ مَا يُوحَى إِلَيْكَ وَضَائِقٌ بِهِ صَدْرُكَ أَن يَقُولُوا لَوْلَا أُنْزِلَ عَلَيْهِ كَنْزٌ أَوْ جَاءَ مَعَهُ مَلَكٌ إِنَّمَا أَنْتَ نَذِيرٌ وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ وَكِيلٌ. Wenda wowe hari ubwo wareka bimwe mu byo uhishurirwa kubera ko igituza cyawe kiremererwa n'uko bavuga ngo iyo aza kumanurirwa ubukungu cyangwa marayika akazana nawe mu byukuri wowe uri umuburizi kandi Allah n'uwiringirwa kuri buri kintu. أم يقولون افتراه قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين. Cyangwa baravuga bati yarayihimbye vuga uti ngaho nimuzane sura icumi nkayo z'impimbano muniyambaze abo mushoboye batari Allah niba muri abanyakuri. Fa in lam yastajibu lakum fa'lamu annama unzila bi'ilmi Allahi wa an la ilaha illa hu fahal antum muslimun. Niba tabasubiza mumenye ko yamanuwe ku bumenyi bwa Allah ko kandi nta yindi mana uretse we ese mwe murabicisha bugufi. Man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Uza bashaka ubuzima bw'isi n'umutekano wayo tuzabuzuriza ibikorwa byabo muri yo kandi bo muri yo ntibazagabanyirizwa. Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Abo ntacyo bazaba bafite ku mperuka uretse umuriro ibyo bayikozemo byarangiritse kandi ibyo bakoraga ni impfabusa. Afaman kana ala bayyinatin min rabbihi wa yatluhu shahidun minhu wa min qablihi kitabu Musa imaman wa rahmah ulaika yu'minuna bih. وَمَنْ يَكْفُرْ بِهِ مِنَ الْأَحْزَابِ فَالنَّارُ مَوْعِدُهُ فَلَا تَكُ فِي مِرْيَةٍ مِّنْهُ إِنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكَ وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يُؤْمِنُونَ. Uwaba ariko kuri guturutse kwa nyagasani we gusomwa n'umuhamya umuturutseho na mbere ye hari igitabo cya Musa ari ubuyobozi n'impuhwe abo nibo bayemera naho abayihakana bari mu dutsiko umuriro niyo sezerano ryabo ntube mu gushidikanya kuri yo mu byukuri iyo ni ukuri guturutse kwa nyagasani wawe nyamara abenshi mu bantu ntibemera. Waman azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba
أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ألا لعنة الله على الظالمين. Ninde wahuguza kurusha uhimbira Allah ikinyoma, abo bazamurikirwa nyagasani wabo, maze abahamya bavuge bati aba nibo babeshyeye nyagasani wabo. Mumenye ko umuvumo wa Allah uri kubahuguza. Alladhina yasudduna an sabilillahi wa yabghunaha 'iwajan wa hum bil akhirati hum kafirun. Abakumira ku nzira ya Allah bagashaka ko yagorama, kandi bo kumperuka nibo bahakanye. Ulaika lam yakunu mu'jizina fil ardi wa ma kana lahum min dunillahi min awliya yudha'afu lahumul 'adhab ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون. Abo ntabwo bari bananiranye ku isi, nta nubwo bari bafite abarinzi uretse Allah, bazatuburirwa ibihano. Ntibashoboraga kumva, nta nubwo babonaga. أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. Abo nibo bahombye ubwabo, maze ibyo bahimbaga birabura. لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون. Nta gushidikanya ko mu by'ukuri bo kumperuka ari bo banyiri igihombo cyane. Innal ladhina amanu wa amilus salihati wa akhbatu ila rabbihim ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Mu byukuri abemeye bagakora ibitunganye bakanibombarika batuje kwa nyagasani wabo, abo nibo banyiri janna, bo bazabamo ubuziraherezo. Mathalu al-fariqayn kal-a'ma wal-asamm wal-basir was-sami' hal yastawiyan mathala afala tadhakkarun. Urugero rw'amatsinda abiri ni nk'impumyi n'igipfamatwi n'ubona n'uwumva. Ese ayo matsinda arareshya? Ese ntimwibuka? Walaqad arsalna nuhan ila qawmihi inni lakum nadhirun mubin. Mu byukuri twohereje Nuhu ku bantu be aravuga ati mu byukuri je kuri mwe ndi umuburizi ugaragara. Alla ta'budu illa Allah inni akhafu alaykum adhab yawmin alim. Ko mutagira uwo mugaragira uretse Allah, mu byukuri je ndatinya ko muzagira ibihano by'umunsi ubabaza. Faqala al-mala'u alladhina kafaru min qawmihi ma naraka illa basharan mithlana wa ma naraka attaba'aka illa alladhina hum aradhiluna badiya ar-ra'yi wa ma nara lakum 'alayna min fadl وَمَا نَرَى لَكُمْ عَلَيْنَا مِنْ فَضْلٍ بَلْ نَظُنُّكُمْ كَاذِبِينَ. Ibikomerezwa mu bahakanye mu bantu be biravuga biti ntacyo tukubonamo usibye kuba umuntu nkatwe, nta nubwo tubona abagukurikiye usibye ko bo ari abantu basuzuguritse muri twe badatekereza, nta nubwo tubona ko hari icyo muturushije ahubwo dukeka ko muri ababeshyi. Qala ya qawmi ara'aytum in kuntu 'ala bayyinatin min rabbi wa atani rahmatan min 'indihi fa'ummiyat 'alaykum anulzimukumuha wa antum laha karihun. Aravuga ati yemwe bantu banje nimumbwire mbaye ndi kukuri guturutse kwa nyagasani wanjye akaba yarampaye impuhwe ziturutse iwe mukabihishwa,
ese twabibahatira kandi mwe mutabishaka. Wa ya qaumi la as'alukum alayhi malan in ajri illa ala Allah wa ma ana bi tarid alladhina amanu innahum mulaqu rabbihim walakinni arakum qauman tajhalun. Yemwe bantu banje, nta mutungo mbibasabira, nta handi hari igihembo cyanjye uretse kwa Allah, nta nubwo njye nduwirukana abemeye, mu by'ukuri bo bazahura na nyagasani wabo, ahubwo njye ndabona ko muri abantu bajijwa. Wa ya qaumi man yansuruni min Allahi in tarattuhum afala tadhakkarun. Yemwe bantu banje, ninde wankiza Allah ndamutse mbirukanye, ese ntimutekereza. Wala aqulu lakum indi khazainullahi wala a'lamul ghaiba wala aqulu inni malak wala aqulu inni malaku wala aqulu lilladhina tazdari a'yunukum lan yu'tiyahumullahu khayra Allahu a'lamu bima fi anfusihim inni idhan laminadh dhalimin. Simbabwira ko mfite ibigega bya Allah nta nubwo nzi bitagaragara, sinavuga ko ndi marayika, nta nubwo nabwira abamaso yanyu asuzugura ko Allah atazabaha ibyiza. Allah niwe uzi cyane ibiri mu mitima yabo. Mu by'ukuri njye mbigize ntyo ubwo naba ndi mu bahuguza. Qalu ya Nuh qad jadaltana fa akthar tajdalana fa'tina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin. Baravuga bati yewe Nuh, rwose watugishije impaka, uzitugisha ubugira kenshi, ngaho tuzanire ibyo udusezeranya niba uri mu banyakuri. Qala innama ya'tikum bihi Allahu insha'a wa ma antum bimu'jizin. Aravuga ati mu by'ukuri Allah niwe wenyine uzabibazanira nabishaka, nta nubwo mwe muri abananiranye. Wala yanfa'ukum nushi in aradtu an ansaha lakum in kana Allahu yuridu an yughwiyakum huwa rabbukum wa ilayhi turja'un. Nta nubwo inama zanjye zabagirira kamaro nshatse kubagira inama, niba Allah ashaka kubayobya niwe nyagasani wanyu kandi we niho muzasubizwa. Am yaquluna iftarah qul in iftaraytuhu fa alayya ijrami wa ana bari'un mimma tujrimun. Cyangwa baravuga ko yayihimbye Qur'an, vuga uti niba narayihimbye icyaha cyanjye kiri kuri nge, nge nitaruye ibyo mucumura. وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون. نوح yarahishuriwe ngo ntawuzemera mu bantu bawe usibye abamaze kwemera, ntubabazwe n'ibyo bakora. واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. Ukore inkugiye ku bugenzuzi bwacu n'ibyo tuguhishurira, kandi ntuntakambire kubahuguje, mu by'ukuri bo ni abarohama. ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون. Akore inkuge buruko ibikomerezwa mu bantu be byamucagaho byaramunyegaga, aravuga ati
uko mutunyega natwe tuzabanyega nkuko munyega فَسَوْفَ تَعْلَمُونَ مَنْ يَأْتِيهِ عَذَابٌ يُخْزِيهِ وَيَحِلُّ عَلَيْهِ عَذَابٌ مُقِيمٌ muzanamenya uzagirwaho n'ibihano bimusuzuguza akanagubgaho n'ibihano bihoraho حَتَّى إِذَا جَاءَ أَمْرُنَا وَفَارَتِ النُّورُ قُلْ نَحْمِلْ فِيهَا مِنْ كُلٍّ زَوْجَيْنِ اثْنَيْنِ وَأَهْلَكَ إِلَّا مَنْ سَبَقَ عَلَيْهِ الْقَوْلُ وَمَنْ آمَنَ وَمَا آمَنَ مَعَهُ إِلَّا قَلِيلٌ kugeza ubwo itegeko ryacu ryazaga itanura rigatogota tukavuga tuti urizamo muri buri kiremwa gabo na gore yoreka uretse abatanzwe n'itegeko hamwe n'uwemeye kandi nta bemeranye nawe usibye bake waqala rukabu fiha bismillahi majriha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim aravuga ati mwuriremo ku izina rya Allah mu kugenda kwayo no guhagarara kwayo mu byukuri nyagasani wanjye nuhebuje mu guhanagura ibyaha nyirimbabazi wahiya tajri bihim fi mawjin kaljibali wanada nuhun ibnahu wa kana fi ma'zili ya bunayya arkam ma'ana wa la takum ma'al kafirin nayo ibajyanye mu muhengeri umeze nk'imisozi Nuhu ahamagara umuhungu we warahitaruye ati yewe mwana wanjye urira hamwe natwe ntube hamwe n'abahakanyi qala saawi ila jabali ya'simuni min al-ma qala la 'asima al-yawma min amri llahi illa man rahim وَحَالَ بَيْنَهُمَا الْمَوْجُ فَكَانَ مِنَ الْمُغْرَقِينَ Umwana aravuga ati ndahungira ku musozi undinda amazi aravuga ati nta murinzi numwe uyu munsi ku itegeko rya Allah usibye yagiriye impuhwe umuhengeri urabatandukanya ubwo aba mu barohamye وَقِيلَ يَا أَرْضُ ابْلَعِي مَاءَكِ وَيَا سَمَاءُ أَقْلِعِي وَغِيضَ الْمَاءُ وَقُضِيَ الْأَمْرُ وَاسْتَوَتْ عَلَى الْجُودِي وَقِيلَ بُعْدًا لِلْقَوْمِ الظَّالِمِينَ haravugwa yewe si mira amazi yawe nawe kirere hagarika amazi arakamywa itegeko rirasohozwa inkuge ihagarara ku musozi wa Judi haravugwa ukurimbuka ni kuwe ku bantu bahuguza wanada nuhu rabbahu faqala rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin nuhu ahamagara nyagasani we ati Ayi nyagasani mu byukuri umuhungu wanjye ari mu muryango wanjye kandi rwose isezerano ryawe n'ukuri ni nawe mukiranuzi usumba abandi Qala ya Nuhu innahu laysa min ahlika innahu 'amalun ghayru salihin fala tas'alni ma laysa laka bihi 'ilm فَلَا تَسْأَلْنِ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ إِنِّي أَعِظُكَ أَنْ تَكُونَ مِنَ الْجَاهِلِينَ aravuga ati yewe nuhu mu byukuri we ntabwo ari mu muryango wawe rwose ibikorwa bye ntibitunganye ntubaze ibyo udafitiye ubumenyi mu byukuri je ndakuburira ko utaba mu njiji قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين aravuga ati ayi nyagasani wanjye
nikinze kuri wowe kuba nasaba ibyo ntafitiye ubumenyi. Nutampanaguraho ibyaha ngo unangire impuhwe, nzaba mu banyagihombo. Qila ya Nuhu bit bi salamin minna wa barakatin alayk wa ala umamin mimman ma'ak wa umamun sanumatti'uhum thumma yamassuhum minna 'adhabun alim. Haravugwa yewe Nuhu, ururuka kubw'amahoro aduturutseho n'imigisha ikubeho no kuri umaziri kumwe nawe, hari na uma tuzanezeza maze zikagirwaho n'ibihano bibabaza biduturutseho. Tilka min amba الغيب نوحيها إليك ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين. Izo ni inkuru z'ibyihishe tuguhishurira, ntiwari uzizi wowe cyangwa abantu bawe mbere y'iyi Korani. Ihangane, mu by'ukuri iherezo ryiza ni iry'abaganduka. Wa ila adin akhahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu in antum illa muftarun. Twohereje kuri ba Adi umuvandimwe wabo Hudi, aravuga ati yemwe bantu banjye, nimugaragire Allah, nta yindi mana mufite itari we, mwe nta kindi muri cyo uretse abahimba. Ya qaumi la as'alukum alayhi ajran in ajriya illa ala alladhi fatarani afala ta'qilun. Yemwe bantu banjye, simbi basabira igihembo, nta handi igihembo cyanjye kiri uretse kuwampanze, ese nta bwenge mufite. Wa ya qaumi istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilis samaa alaykum midrara yursilis samaa alaykum midrara wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimin. Yemwe bantu banjye, ni musabe nyagasani wanyu kubahanaguraho ibyaha munamwicuzeho, aboherereze ikirere kireta, abongerere imbaraga ku mbaraga zanyu, ntimuhindukire muri abagome. Qalu ya hudu ma ji'tana bi bayyinatin wa ma nahnu bitariki alihatina an qawlika wa ma nahnu laka bimu'minin. Baravuga bati yewe Hudi, nta bimenyetso tuzaniye, nta nubwo twe turabareka imana zacu kubera ijambo ryawe, kandi twe ntiturabakwemera. Inna qulu illa taraka ba'du alihatina bisu qala inni ushhidu allaha washhadu anni bari'un mimma tushrikun. Ntacyo tuvuga uretse ko zimwe mu mana zacu zaguteye ikibi. Aravuga ati mu by'ukuri jye ntanzeho umuhamya Allah, munamenye ko rwose jye nitaruye ibyo mubangikanya. Min dunihi fakiduni jami'an thumma la tunzirun. Bitari we, ngaho ni mungambanire mwese kandi ntimundindirize. Inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa akhidhun binasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Mu by'ukuri jye niringiye Allah nyagasani wanjye, akaba na nyagasani wanyu, nta nyamaswa igenda uretse ko we afashe uruhanga rwayo, rwose nyagasani wanjye ari ku nzira igororotse. Fa in tawallaw faqad ablaghtukum ma ursiltu bihi ilaykum wa yastakhlifu rabbi qauman ghayrakum wa la tadurrunahu shay'a
inna rabbi ala kulli shay'in hafiz. Nibahindukira rwose nabagejejeho ibyo nohererejanyijwe nabyo kuri mwe, nyagasani wanjye azabasimbuza abantu batari mwe kandi ntacyo muzamutwara. Mu byukuri nyagasani wanjye kuri buri kintu n'umurinzi. Walamma jaa amruna najjayna hudan walladhina amanu ma'ahu birahmatin minna wanajjaynahum min 'adhabin ghaliz. Ubwo itegeko ryacu ryazaga twarokoye Yehudi nabemeye hamwe nawe kubw'impuhwe ziduturutseho, twabarokoye ibihano bikomeye. Watilka 'adun jahadu bi ayati rabbihim wa'asaw rusulahu wattaba'u amra kulli jabbarin 'anid. Ngabo ba Adi bahakanye ibimenyetso bya nyagasani wabo, bigomeka ku ntumwa ze, banakurikira itegeko rya buri munyagitugu utsimbarara. Wa utbi'u fi hadhihi ad-dunya la'natan wa yawma al-qiyamah ala inna 'adan kafaru rabbahum ala bu'dan li'adin qaumi hud. Bakurikijwe muri nosi umuvumo ndetse no ku munsi w'imperuka. Mumenye ko rwose ba Adi bahakanye nyagasani wabo, munamenye ko kujya kure no korama biri kuri ba Adi abantu ba Hudi. Wa ila thamuda akhahum saliha qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب. Twohereje kuri ba Samudi umuvandimwe wabo Saleh, aravuga ati yemwe bantu banjye, nimugaragire Allah, nta yindi mana mufite itari we, niwe wabaremye abakuye mu gitaka anakibatuzaho, nimumusabe guhanagurwaho ibyaha kandi mumwicuzeho. Mu byukuri nyagasani wanjye nuri hafi usubiza. Qalu ya Salih qad kunta fina marjuwan qabla hadha atanhana an na'budu ma ya'budu abauna atanhana an na'budu ma ya'budu abauna wa innana lafi shakkin mimma tad'una ilayhi murib. Baravuga bati yewe Saleh, mbere y'ibi rwose waramizero muri twe, ese uratubuza kugaragira ibyo abakurambere bacu bagaragiraga? Mu byukuri twe turi mu gushidikanya guteye amakenga kubyo uduhamagarira. Qala ya qaumi ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa atani minhu rahmatan faman yansuruni min allahi in asaytuh fama tazidunani ghayra takhsir. Aravuga ati yemwe bantu banjye, nimumbwire niba ndi kukuri guturutse kwa nyagasani wanjye akaba yarampaye impuhwe zimuturutseho, ninde wantabara ibihano bya Allah ndamutse mwigometseho? Ntacyo munyongerera uretse igihombo. Wa ya qaumi hadhihi naqatullahi lakum ayatan fadharuha ta'kul fi ardillahi wa la tamassuha bisu'in fayakhudhakum 'adhabun qarib. Yemwe bantu banjye, ngiyi ingamiya y'imbyeyi ya Allah ni igitangaza kuri mwe, nimuyireke irishe ku butaka bwa Allah, ntimunagire ikibi muyikorera, mukazafatwa n'ibihano biri hafi. فعقروها فقال تمتعوا في داركم ثلاثة أيام ذلك وعد غير مكذوب. برايسوغوتا aravuga ati mwidegembye mu ngo zanyu iminsi itatu,
iryo ni isezerano ridahinyuzwa. Falamma jaa amruna najjayna saliha walladhina amanu ma'ahu birahmatin minna wa min khizyi yawmi idh inna rabbaka huwal qawiyyul aziz. Ubwo itegeko ryacu ryazaga twarokoye Salehe n'abemeye hamwe nawe kubw'impuhwe ziduturutseho tunabakiza ikimwaro cy'uwo munsi. Mu by'ukuri nyagasani wawe niwe w'imbaraga utsinda. وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين. Urusaku rukubita abahuguje bwake yari abapfu bapfukamye mu ngo zabo. كأن لم يغنوا فيها ألا إن ثمود كفروا ربهم ألا بعدا لثمود. Nkaho batazibayemo mumenye ko mu by'ukuri ba Thamude bahakanye nyagasani wabo, munamenye ko kujya kure no korama biri kuri ba Thamude. Walaqad ja'at rusuluna Ibrahim bil bushra qalu salaman qala salam fama labitha an ja'a bi'ijlin hanif. Rwose intumwa zacu zazaniye Ibrahimu inkuru nziza ziravuga ziti salam. Aravuga ati salam, ntiyatinda abazanye ikimasa cyokeje. Falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khifa qalu la takhaf inna ursilna ila qaumi lut. Ubwo yabonye amaboko yabo atakigeraho yarabaketse arabishisha, baravuga bati witinya, mu by'ukuri twe twatumwe ku bantu ba Loti. Wa imra'atuhu qa'imatun fadhahikat fabashsharnaha bi ishaq wa min wara'i ishaq ya'qub. Umugore we yari ahagaze araseka, tumuha inkuru nziza yo kubyara Isihaka na nyuma ya Isihaka Yakub. Qalat ya waylata alidu wa ana ajuzu wa hadha ba'li shaykha inna hadha la shay'un ajib. Aravuga ati mbega ese nabyara kandi ndi umukecuru n'uyu mugabo wanjye ari umukambwe, mu by'ukuri iki ni ikintu gitangaje. Qalu atajabina min amrillah rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahlal bayt innahu hamidum majid. Baravuga bati ese uratangarira itegeko rya Allah, impuhwe za Allah n'imigisha ye nibibe kuri mwe bantu b'iyi nzu, mu by'ukuri we nushimwa cyane uw'icyubahiro. Falamma dhahaba an Ibrahim ar-ram'u wa ja'athu al-bushra yujadiluna fi qawmi Lut. Ubwo bwari bumaze gushira kuri Ibrahim n'inkuru nziza yamugezeho yatugishije impaka ku bantu ba Loti. Inna Ibrahim lahalimun awwahum munib. Mu by'ukuri Ibrahimu ni umwitonzi umunyampuhwe unagarukira cyane nyagasani we. Ya Ibrahim a'rid an hadha innahu qad jaa amru rabbik wa innahum atihim adhabun ghayru mardud. Yewe Ibrahim, ibyo bireke, mu by'ukuri itegeko rya nyagasani wawe ryaje, rwose ibihano byasubizwa inyuma birabageraho. Walamma ja'at rusuluna lutan si'a bihim wa daqa bihim dhar'an wa qala hadha yawmun 'asib. Ubwo intumwa zacu zageraga kwa Loti yababajwe no kuza kwazo agira n'agahinda aravuga ati uyu ni umunsi mubi cyane. Wa ja'a
له قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي أليس منكم رجل رشيد abantu be baramusanga birukanka kandi mbere barakoraga ibicumuro aravuga ati yemwe bantu banje ngaba bakobwa banje mubasabe mbabashyingire nibo babakwiriye nimutinye Allah ntimunkoze isoni mu bashyitsi banje ese muri mwe nta muntu w'umunyabwenge قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد baravuga bati rwose uzi ko nta burenganzira dufite ku bakobwa bawe mu byukuri uzi ibyo dushaka قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد aravuga ati iyaba nabagiragaho imbaraga cyangwa ngahungira ku nkingi ikomeye قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب baravuga bati yewe ruti mu byukuri twe turi intumwa za nyagasani wawe ntibakugeraho ugende n'umuryango wawe mu gice cy'ijoro nihagire uhindukira n'umwe muri mwe uretse umugore wawe mu byukuri we aragerwaho n'ibiri bubagereho rwose isezerano ryabo ni mu gitondo ese gitondo ntikiri hafi falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayha hijaratan min sijjilin mandud itegeko ryacu rije twarayibirinduye imidugudu hejuru tuhashyira hasi tunayinyagiza amabuye akomeye y'urufaya musawwamatan inda rabbika wama hiya mina adh-dhalimin biba'id afite ibimenyetso kwa nyagasani wawe ntabwo kubahuguza yari kure wa ila madiyana akhahum shu'ayba قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط twohereje kwa bamadiyani umuvandimwe wabo Shuayibu aravuga ati yemwe bantu banje nimugaragire Allah nta yindi mana mufite itari we ntimukagabanye ibipimo n'iminzani mu byukuri je ndabona mumeze neza kandi je ndabatinyira ibihano by'umunsi ugota ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين yemwe bantu banje nimwuzuze ibipimo n'iminzani mukuri ntimwambure abantu ibintu byabo kandi ntimugashishikare ku isi mwangiza baqiyatullahi khayrun lakum in kuntum mu'minina wa ma ana alaykum bihafiz ibisigaye bya Allah nibyo byiza kuri mwe niba muri abemera kandi je kuri mwe sindi umurinzi qalu ya shu'aybu asalatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha
أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد Baravuga bati yewe Shuayb ese swala zawe zigutegeka ko tureka ibyo ababyeyi bacu bagaragiraga cyangwa ko dukora icyo dushaka mu mitungo yacu mu byukuri wowe uri umwitonzi cyane umunyabwenge قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب aravuga ati yemwe bantu banje nimumbwire niba ndi kukuri guturutse kwa nyagasani wanje yarampaye amafunguro meza aturutse we sinshaka gukora ibyo mbabuza ntacyo nshaka uretse gutunganya uko nshoboye ntawe nkesha gutunganirwa kwanje uretse Allah niwe niringiye kandi we niho ngaruka nicuza wa ya qaumi la yajrimannakum shiqaqi an yusibakum mithlu ma asaba qauma nuh aw qauma hud aw qauma salih wa ma qaumu lutin minkum biba'id yemwe bantu banje urwango mumfitiye ntiruzatume mugerwaho n'ibihano nk'ibyageze ku bantu ba Nuhu cyangwa abantu ba Hud cyangwa abantu ba Sware kandi abantu ba Ruti ntibari kure yanyu wastaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi inna rabbi rahimun wadud musabe nyagasani wanyu guhanagurwaho ibyaha maze mumwicuzeho mu byukuri nyagasani wanjye ni nyiri imbabazi ukunda cyane qalu ya shuayb ma nafqahu kathiran mimma taqulu wa inna lanaraka fina da'ifa wa lawla rahtuka larajamnaka wa ma anta alayna bi'aziz baravuga bati yewe Shuayb ntidusobanukirwa byinshi mu byuvuga mu byukuri twe turakubona muri twe uri umunyantege nke iyo bitaba umuryango wawe twari kugutera amabuye kandi wowe kuri twe nturi umunyacyubahiro qala ya qaumi arahti a'azzu alaykum min allahi wattakhadhtumuhu wara'akum dhihriya inna rabbi bima ta'maluna muhit aravuga ati yemwe bantu banje umuryango wanje kubganyu ni urusha icyubahiro Allah mwara namushyize inyuma y'imigongo yanyu mu byukuri nyagasani wanje nuhetura ibyo mukora wa ya qaumi amalu ala makanatikum inni amilun sawfa ta'lamuna man yatihi adhabun yukhzihi wa man huwa kadhibu wartaqibu inni ma'akum raqib yemwe bantu banje nimukore ku buryo bwanyu nanjye ndukora muzamenya uzagirwaho n'ibihano bimwaza n'umubeshyi nimurindire mu byukuri gi hamwe namwe ndurindira walamma jaa amruna najjayna shu'ayban walladhina amanu ma'ahu birahmatin minna wa akhadhati alladhina zalamu as-sayhatu fa asbahu fi diyarihim jathimin ubwo itegeko ryacu ryazaga twarokoye Shuayb nabemeye hamwe nawe kubw'impuhwe ziduturutseho maze urusaku rukubita abahuguje bwakeye ari abapfu bapfukamye mu mazu yabo ka'allam yaghnaw fiha ala bu'dan limadyana kama ba'idat thamud nkaho batayabayemo mumenye ko mu byukuri kujya kure no korama
biri kuba Madiyani nk'uko ba Samudi bagiye kure bakorama. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين. Mu byukuri twohereje Musa n'ibitangaza byacu n'ibimenyetso bigaragara. Ila fir'auna wa mala'ihi fattaba'u amra fir'auna wa ma amru fir'auna birashid. Kwa Firauni n'ibikomerezwa bye bikurikira itegeko rya Firauni kandi ibikorwa bya Firauni nta bwenge. يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود. Azarangaza imbere abantu be ku munsi w'imperuka abashore mu muriro kandi nibwo bushokero bubi bushokwa. وأتبعوا في هذه لعنة ويوم القيامة بئس الرفد المرفود. Bakurikijwe hano umuvumo no ku munsi w'imperuka kandi niyo mpano mbi itangwa. Dhalika min anba'il qurana qussuhu 'alayka minha qa'imun wa hasid. Izo ni inkuru z'imidugudu turazi gutekerereza muri yo hari hagaze niyarimbuwe. وَمَا ظَلَمْنَاهُمْ وَلَكِنْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ فَمَا أَغْنَتْ عَنْهُمْ آلِهَتُهُمْ الَّتِي يَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللَّهِ مِنْ شَيْءٍ لَمَّا جَاءَ أَمْرُ رَبِّكَ وَمَا زَادُوهُمْ غَيْرَ تَتْبِيبٍ. Ntabwo twabahuguje ahubwo niwe bihuguje. Ibigirwamana byabo bitari Allah basabaga ntacyo byabamariye na kimwe ubwo itegeko rya nyagasani wawe ryazaga, nta n'icyo byabongereye uretse igihombo. وَكَذَلِكَ أَخْذُ رَبِّكَ إِذَا أَخَذَ الْقُرَى وَهِيَ ظَالِمَةٌ إِنَّ أَخْذَهُ أَلِيمٌ شَدِيدٌ. Uko niko guhana kwa nyagasani wawe iyo yahannye imidugudu mu gihe ihuguza. Mu by'ukuri ibihano bye birababaza birakomeye. Inna fi dhalika la ayatan liman khafa adhab al akhirati dhalika yawmun majmu'un lahun nas wa dhalika yawmun mashhud. Mu by'ukuri muri ibyo bihano harimo isomo kutinya ibihano by'imperuka. Uwo ni umunsi abantu bazakoranyirizwaho, uwo ni umunsi uzahamywa na buri wese. وَمَا نُؤَخِّرُهُ إِلَّا لِأَجَلٍ مَعْدُودٍ. Ntiturindiriza uretse kugihe ntarengwa. يَوْمَ يَأْتِ لَا تَكَلَّمُ نَفْسٌ إِلَّا بِإِذْنِهِ فَمِنْهُمْ شَقِيٌّ وَسَعِيدٌ. Uwo munsi uzaza nta muntu uzavuga uretse ku ruhushya rwe, muri bo hazaba uwagowe n'uwahiriwe. فَأَمَّا الَّذِينَ شَقُوا فَفِي النَّارِ لَهُمْ فِيهَا زَفِيرٌ وَشَهِيقٌ. Abagowe bazajya mu muriro bazaba barimo bahagira. خَالِدِينَ فِيهَا مَا دَامَتِ السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ إِلَّا مَا شَاءَ رَبُّكَ إِنَّ رَبَّكَ فَعَّالٌ لِّمَا يُرِيدُ. Bazabamo igihe ibirere n'isi bizaba bikiriho uretse icyo nyagasani wawe yashatse. Mu byukuri nyagasani wawe nuko icyo ashaka. وَأَمَّا الَّذِينَ سُعِدُوا فَفِي الْجَنَّةِ خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجذوذ. Naho abahiriwe bazajya muri jana bagumemo igihe ibirere n'isi bizaba bikiriho uretse icyo nyagasani wawe yashaka. Ni impano itagabanywa. فَلَا تَكُ فِي مِرْيَةٍ مِّمَّا يَعْبُدُ هَٰؤُلَاءِ مَا يَعْبُدُونَ إِلَّا كَمَا يَعْبُدُ آبَاؤُهُم مِّن قَبْلُ وَإِنَّا لَمُوَفُّوهُمْ نَصِيبَهُمْ غَيْرَ مَنقُوصٍ.
ntube mu gushidikanya ku byo abo bagaragira. Ntacyo bagaragira uretse nk'ibyo abakurambere babo bagaragiraga mbere. Mu by'ukuri twe tuzabuzuriza umugabane wabo nta gikuweho. ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب. Mu by'ukuri twahaye Musa igitabo gitandukanywaho. Iyo ritaba ijambo ryabanje riturutse kwa nyagasani wawe bari gukiranurwa. Mu by'ukuri bo bari mu kugishidikanyaho biteye amakenga. Wa inna kullal lamma layuwaffiyannahum rabbuka a'malahum innahu bima ya'maluna khabir. Mu by'ukuri bose nyagasani wawe azabuzuriza ibikorwa byabo. Rwose we ni umumenyi w'ibyihishe mu byo bakora. Fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wa la tatghaw innahu bima ta'maluna basir. Tungana wowe nabicujije muri kumwe nk'uko wabitegetswe. Ntiwigomeke mu by'ukuri we ntubone ibyo mukora. ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون. ntukabogamire kubahuguje mutazafatwa n'umuriro kandi mudafite abatabazi batari Allah, nyuma ntimuzatabarwe. وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. Uhozeho sala mu nkengero ebyiri z'amanywa n'agace k'ijoro. Mu by'ukuri byiza bikuraho ibicumuro. Iryo ni isomo kubibuka. Wasbil fa inna Allah la yudhi'u ajra al muhsinin. Wihangane. Mu byukuri Allah ntaburizamo ibihembo by'abagira neza. Falawla kana min al quruni min qablikum ulu baqiyatin yanhauna 'anil fasadi fil ardi illa qalilan mimman anjayna minhum wattaba'a alladhina zalamu ma utrifu fihi wa kanu mujrimin. Mubakurambere b'imbere yanyu hari abanyabwenge bake twabarokoyemo babuza ubwangizi ku isi, naho abahuguje bakurikiye umudendezo bahawe baba abagome. وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. nyagasani wawe ntiyari wo koreka imidugudu mu guhuguza kandi abayituye ari abatunganya. ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين. Iyo nyagasani wawe ashaka abantu yari kubagira umma imwe, ariko bazakomeza batandukane. Illa man rahima rabbuk walidhalika khalaqahum wa tammat kalimatu rabbika la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Uretse abo nyagasani wawe yahaye impuweze, icyo nicyo yabaremeye. Ijambo rya nyagasani wawe ryarahamye. Mu by'ukuri nzuzuza jahanamu amajini n'abantu byose. Wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak wa ja'aka fi hadhihi alhaqqu wa maw'izatu wa dhikra lil mu'minin. Rwose twagutekerereje mu nkuru z'intumwa ibyo dukomeresha umutima wawe, no muri iyi sura ukuri kwakugezeho isomo n'urwibutso kubemera. Wa qul lilladhina la yu'minuna amalu ala makanatikum inna amilun.
ubwira abatemera uti nimukore ku buryo bwanyu mu by'ukuri twe turabakora وانتظروا إنا منتظرون munaturame mu by'ukuri twe turabategereza ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون ibitagaragara by'ibirere n'isi nibya Allah iwe niho buri kintu kizagarurwa mugaragire unamwiringire nyagasani wawe sindangare kubyo mukora